Nibisaba ko abantu bose bagukunda, nibisaba ko abantu bose bakwemera kuko ubuzima bwawe n'ubwawe, ntukirirwatiriza umuntu kugira ngo yemere ibyo urimo kumubwira. Wivunika, erega menya ko abantu ntibagishaka kumva ibyo ubabwira, ahubwo bashaka kumva ibinyoma mu matwi yabo. Isi yarahindutse ku buryo ikinyoma kiryoha kurusha ukuri. Burya abantu ntibakubona kimwe. Hari abakuvuga nabi kubera ishyari, hari abakubeshyera kubera ko wabarenzeho, hari n'abazakuvuga nabi kubera ko utabakoreye ibyo bashakaga. Abatakwemera sibo bagena agaciro kawe. Niba umuntu adashaka kwemera ibyo umubwira, mureka ajye kubyumva ahandi. Wikwirirwa uvunika ushakisha igishimisha abantu, ahubwo vunika ushakisha icyaguteza imbere. Tugeze ahantu umuntu akubwira amagambo meza, akubwira ngo congratulation ku munwa gusa, kandi mu by'ukuri muri we arimo arashira. Avuga ngo iyaba abuze umugabo akaba nkatwe twese, iyaba abuze akazi twese tukaba abashomeri. Dia, abantu barahindutse. Niyo mpamvu nkubwira ngo ceceka, bikora uko ubyumva. Ubuzima bwawe si amatora rusange, ukuri kwawe ntigukeneye amajwi y'abandi. Utakwemera mureke. Igihe cyose uzajya wumva ko ugomba kubanza kwemerwa n'abandi mbere yo gukora ikintu, uzahora ucumbagira, ntabwo uzigera utera imbere. Erega ubutwari si ukwemera kuririmba ibintu abantu bose bashima, ahubwo ni ukuvuga icyo ukwiye kuvuga nubwo byatuma uteshwa agaciro. Ntuzongere kugira ubwoba ngo baraguseka. Birababaje kubona umuntu utanga amahirwe ye kubera icyo abandi bashobora kuvuga. Umunezero wawe ntiwubakira ku ntoki z'abandi, oya, ahubwo kora ibyawe, ubikore neza kandi wumva utuje. Ntuzemere ko ibyo abandi bavuze bigena agaciro kawe. Witinyuke, wihagarareho, menya ko uriwe ari cyo kintu gikomeye kurusha ibindi byose. Erega Imana yakuremye ifite impamvu, kandi iyo mpamvu ntabwo ari uko abantu bose bakwemera, ahubwo ni uko wowe wemera ko ufite agaciro. Jya umenya ko amajwi y'abandi ni urusaku, ukuri kwawe ni injyana. Ese reka nkubaze, wigeze wibaza impamvu abantu bashaka kuhinduka? Impamvu abantu bashaka ko wibagirwa ibyo utekereza? Uzatinya umuntu ukuzanira amagambo kandi azi neza ko ibyo agiye kukubwira ari ibinyoma, ibyo agiye kukubwira ari amafuti. Ntabwo aba ashaka gutera imbere, ahubwo aba ashaka kugira ngo nawe uhoraho ngaho, ugumaho ngaho, muhore mu gatebo kamwe. Ntibisaba urusaku cyangwa kuvuga cyane. Erega ntukabona umuntu bamwubaha ngo ugire ngo byapfuye kwizana, ahubwo bisaba ubushishozi, bisaba kwitonda, bisaba kwizirikana wowe ubwawe, ukamenya icyo ushaka mu buzima bwawe udasamara. Ntukabone bariya bubahwa badafite n'amafaranga, yewe batigeze baniga mu mashuri. Ndabizi aho ngaho muri karitsiye barimo, kandi nawe hari umuntu uzi ujya wubaha uvuga uti uyu muntu ni inyangamugayo. Ese byaje kugenda bite kugira ngo bamwubahe? Yuko hari ikintu yakoze gikomeye, yuko ativanga n'abo banyamagambo, yuko atagira umunwa muremure. Erega umunwa ni wubaka, ahubwo urasenya. Nta cyiza cy'amagambo. Niba ushaka kubaka, ceceka, vuga make, reka ibikorwa byawe byivugire, uvuge make ariko ukore. Ngaho rero icyo ngusaba ni ukugira ngo ukomeze kuzirikana ibi bintu, wihangane. Ndagusabye, menya ko ntibisaba kwemerwa na bose. Ntabwo bisaba kugira ngo buri wese akwemere, ntabwo bisaba kugira ngo buri wese agusekere, ntabwo bisaba kugira ngo buri wese akubwire neza, oya. Abatakwemera sibo bagena agaciro kawe. Wowe humura, kora cyane, shiramo imbaraga. Ubuzima bwawe si amatora rusange, ukuri kwawe ntigukeneye amajwi y'abandi. Utakwemera mureke, azemezwa n'ibikorwa byawe. Ntibisaba urusaku, bisaba ubushake. Wowe vuga make gusa, ubundi ukore witurize. Ntuzapfukame kugira ngo wemerwe, oya, bihorere. Ahubwo niba bazagaruka baze bagupfukamire, bagusaba imbabazi, bakubwira ngo ibyo twavuze byari amakosa, twari twabihimbye. Uri igitangaza niyo abantu bose batabibona. Wowe ubwawe menya ko ushoboye kandi uzabigeraho. Icyo ngusaba gusa ni ukwihangana, ugakomeza ugashinyiriza. Ngayihangana, ukore subscribe, like, share na comment. Ndabakunda, mugire amahoro n'amafaranga. Rwanda Event TV.